Muraho neza, ni Justine Faida ugarutse muri JF Kitchen Bliss. Nkuko rero mubimenyereye, intego yacu ni ukurya neza ariko dukoresheje ibikoresho dufite hano iwacu mu Rwanda. Uyu munsi nabateguriye iki? Tugiye guteka ibibiringanya bitetse mu nyama ziseye. Ubwo rero mwitegure twige guteka, ndagenda mbasobanurira kimwe kimwe kuri kimwe uko bigenda bikurikirana. Muhawe kaze. Inteko yacu y'uyu munsi rero tugiye guteka ibibiringanya biri mu nyama ziseye. Ibibiringanya ngibi nabyogeje biratunganyije, hanyuma inyama ziseye ngizi. Izi nyama ziseye nabanje kuzikorera iki? Nazivanze mu birungo bitandukanye, harimo cumin, utuyuko tubiri tw'ikirungo cyitwa cumin, hanyuma nashyizemo tungurusumu akayiko kamwe n'igice, nashyizemo nanone paprika utuyuko tubiri, ndangije nashyizemo ibitunguru nakatakase dutoya cyane, shyiramo umunyu n'ikindi kirungo cyitwa black pepper. Nagasenda ariko kaba kadakora cyane, ndangije shyiramo na tungurusumu ariko nabanje guhonda mu gasekuru. Muri kubibona, tugiye rero gutangira. Mu gutangira inteko yacu rero nafashe ibibiringanya ndabikata, nagiye mbicamo ariko sinahwanya, nagiye mbicamo gutya. Noneho icyo ngiye gukora ni ugufata za nyama zanjye nabanjije mu birungo, nashyize muri bya birungo nabasobanuriye, nkagenda mfata ikiyiko nkafata inyama nkashyira mu kibiringanya gutya nk'uko ndi kubigenza. Shyiramo inyama zihagije nta kibazo. Ino mirongo yose nakase mu kibiringanya ndayuzuzamo inyama. Uko nguko ndi kubigenza. Ubikora witonze ku buryo ushyiramo inyama zihagije. Shyiramo mu kibiringanya hose nta na hamwe usize. Ikibiringanya cyacu kirimo za nyama ziseye, iyo umaze kuzishyiramo nuko biba bigaragara. Ndabona ko ni rwa ruvange rw'inyama rurimo ibitunguru, rurimo paprika, rurimo cumin, rurimo agasenda gakeya, rurimo umunyu. Ubwo urabona ko nabishyizemo neza muri cya kibiringanya naciyemo imirongo. Iyo turangije nuko nguko biba bimeze, ugashyira ku ruhande. Nyuma rero yo gufata ibibiringanya byacu tukabishyiramo za nyama zacu twavanze mu birungo mbere, hagiye gukurikiraho gukoresha utuyuko tubiri kw'amavuta. Ushobora gukoresha amavuta, niba ufite oil d'olive ni byiza, ariko utanayafite ushobora gukoresha amavuta asanzwe ya tournesol cyangwa se ubundi bwoko bw'amavuta. Tugahita dushyira mu mavuta yacu ibitunguru twakase, urabona ko twabikase imbere. Tugakurikizaho gushyiramo aka karungo kitwa rosemary, abandi bakita romare, kitwa rosemary. Bagashyiramo, unatunagamo utiriwe udukata nta kibazo. Noneho ugatangira gukaranga ibirungo byawe witonze, kuko intego yo gukora ibi ngibi tugiye gukora isosi y'inyanya ifashe, kugira ngo nyuma tuze kuza gufata bya bibiringanya byacu twashyizemo za nyama tuze kubishyira muri ya sosi yacu. Ubwo ngiye gukurikizaho gushyiramo tungurusumu. Tungurusumu ziba ziteguye akayiko kamwe n'igice. Ukareba umuriro wawe uko ungana, noneho ugakaranga witonze kugira ngo ibitunguru na ya romare watetse byivange neza, noneho bigende bizana impumuro. Nkuko nkunda kubibabwira, intego yo kugira ngo ibiryo byacu biryohe ntabwo duteka ku muriro mwinshi cyane, kuko umuriro mwinshi ntabwo utuma ibiryo biryoha kandi wangiza n'intungamubiri ziba ziri muri ibyo biryo. Karanga twitonze. Yewe tukanapfundikiraho iminota mikeya kugira ngo duhe umwanya ibitunguru kugira ngo bishye. Gupfundikira dutegereze iminota 3.
nk'uko mubibona rero nyuma y'iminota 3 ibitunguru byacu byahiye biri guhumura. Ibitunguru bivanze na rosemary, hanyuma hakaba harimo na tungurusumu. Urabona ko byahumuye, byahinduye ibara. Intambwe igiye gukurikiraho ni ugushyiramo inyanya. Kavanga neza witonze. Iyo tugeze aha ngaha rero, irindi banga ni uko za poivro z'umutuku zacu twakase tugiye kuzishyiramo. Zishyizemo nyuma y'uko nshyizemo inyanya, kubera ko poivro ntabwo nshaka ko ziza gushya cyane. Niyo mpamvu mfashe umwanya wo kugira ngo zishyiremo nyuma y'uko nashyizemo inyanya. Dushyiramo za poivro zacu, dukarange. Tugiye gukaranga iminota igeze ku 8, ariko turebe umuriro. Noneho rero inyanya zacu zishye ariko ntizihwane cyane, kuko turaza kongeramo izindi nyanya ziseye, nari naziseye mbere, kugira ngo tuze kugira isosi ihagije tuza gushyiramo bya bibiringanya byacu twashyizemo za nyama ziseye. Tugiye gutegereza iminota 8, ariko nyine tureba ese inyanya zacu zirimo gushya, ese ziri guhumura, bimeze bite. Dutegereze iminota 8. Nyuma y'uko iminota 8 irangiye, dushyizemo za nyanya, zimeze neza, zirasa neza. Icyo ngiye gukurikizaho ni ugushyiramo za nyanya zanjye naseye, kugira ngo tuze kugira isosi ihagije. Izemo izindi nyanya nari naseye mbere. Ubu icyo ngiye gukora nazo ni ukuzikaranga iminota 6. Tugiye kuzikaranga iminota 6 ku muriro uringaniye. Ubu tugiye guhita nshyiramo poivre noire ivanze n'akunyu gakeya. Poivre noire ni akayiko kamwe, n'akayiko kamwe k'umunyu gatoya. Tukavanga, tugategereza iminota 6 kugira ngo za nyanya zacu na zimwe ziseye n'izidaseye na bya bitunguru byose byivange, bikora uruvange rwiza rufashe. Noneho rero nyuma tuze kurambikamo bya bibiringanya byacu birimo za nyama. Nyuma rero yuko inyanya zacu zihiye, uruvange rwacu rumaze gushya neza, isosi ifashe, duhita dushyiramo igikombe kimwe cy'amazi, kugira ngo nituza gushyiramo bya bibiringanya bivanzemo na za nyama bize kubona ukuntu bishya mu isosi ihagije, bifata umwanya wo gushya, ku buryo nujya kugifata ugiye kurya ibiringanya wumva ko rwose uburyohe bwinjiyemo imbere. Iminota 6 rero irarangiye. Isosi yacu irahumura, irasa neza, irafashe. Ni rwa ruvange rwa za nyanya ziseye na zimwe nakase n'icyuma na za poivro n'ibirungo byose nagiye nshyiramo. Ubu ikigiye gukurikiraho, ngiye gufata bya bibiringanya byacu twashyizemo za nyama, mbirambike muri ya sosi yacu twatetse. Ibibiringanya byacu turajya bishyira muri ya sosi yacu twavanze neza, irimo guhumura. Turabirambikamo, tuhindukizeho gatoya kugira ngo isosi yivange hose, kugira ngo isosi ijye ku bibiringanya byacu birimo za nyama twashyizemo ziseye, zirimo ibirungo byose. Niturangiza icyo ngiye gufata ni ugufata akayiko nkajya nyora isosi nkashyira hejuru ya bya bibiringanya na za nyama kugira ngo ijyemo neza. Ibibiringanya byacu tubiteretse muri ya sosi y'umutuku imwe twatetse y'uruvange rw'inyanya n'ibitunguru na za poivro. Tugiye kubipfundikira, tubimazeho iminota 30 ku muriro uringaniye, kugira ngo bya bibiringanya byacu bibone umwanya wo gushya, ariko bishye gahoro gahoro, isosi yinjira muri za nyama ziseye twashyize mu bibiringanya, n'ibibiringanya bibone umwanya uhagije wo kuza gushya neza. Ubwo rero reka dupfundikire, hanyuma dutegereze iminota 30. Iminota 30 twihaye rero irarangiye. Ubu rero icyo ngiye gukurikizaho ni ukuzimya umuriro, narangiza nkafata uturungo nakaze twitwa basilic.
uruvange rw'inyama zacu ziseye, ibibiringanya, isosi y'inyanya rurahiye. Ubu intambwe igiye gukurikiraho ni ukumva uko bimeze. Ya nteko yacu imeze. Ibibiringanya byacu byahiye. Ubu intambwe igiye gukurikiraho ni ukugira ngo twumve ese bimeze bite. Biraryoshye. Bashyiramo n'agasosi. Ibiryo byacu bimeze bite? Ibiryo byacu byahiye. Ubu ngiye kumva uko bimeze hanyuma ndababwira. Ibi biryo rero ushobora kwibaza uti nabifatisha iki? Ngewe nk'ubu uyu munsi nahisemo ko ngiye kubifatisha ibirayi biseye, pire y'ibirayi. Nibyo nahisemo, ariko bitabujije ko ushobora kubirisha pasta cyangwa se umuceri. Ibiryo byacu, uruvange rw'ibiryo twatetse, ibibiringanya bivanzemo inyama ziseye, za nyanya, bya birungo byose mwabonye twashyizemo, ibitunguru, amapwavro, biraryoshye ku buryo ni ibiryo kubisobanura utari kubiryo ntabwo byoroshye, ariko nakwishimira ko mwazabiteka namwe mukambwira uko mubyumva. Mwakoze cyane kubana nanjye. Niba wakunze ibiryo natetse, wakora subscribe ku rubuga rwanjye rwa YouTube channel JF Kitchen Bliss, ukanasangiza inshuti zawe. Hanyuma nzishimira kwakira ibyifuzo byanyu n'ibitekerezo byanyu muri comment hasi, kugira ngo cyangwa se indi nteko mwaba mwifuza ko nabatekera ubutaha, nzifuza kuba hamwe namwe nanone. Murakoze cyane. Naho ubutaha.